حلو اللي زميلتي اللي خلي زي لكو مميزيني زي أهولي هو سي كما كون دمكوري تيانا بيغانا جاي ستاتيفي شو ndagusuje cyane kandi nguhaye ikaze mu kiganiro kuri Esther TV Show. Hanyuma ubaye dukurikiranye bwa mbere, reka twibutse kandi subscribe iri munsi ya video ndetse ukande no kuri like, hanyuma ujye no muri comments ubwire uko bimeze, bishobora kutunezeza, bishobora gutuma dukora cyane kuko dukora cyane kubera urukundo rwanyu. Mukomeza kutwereka uko bukeye n'uko bwije. So hanyuma nguhaye ikaze aho uri hose mu kiganiro kuri Esther TV Show. Hanyuma tudatinze, uyu munsi tugiye kuganira ibintu mu by'ukuri 12 bishobora kukwereka mu by'ukuri bishobora kubabaza umukunzi wawe cyangwa se bishobora kubabaza uwakwanze, hanyuma bigatuma nyine yumva ashaka ko musubirana. So mu by'ukuri niba umukunzi wawe ubona nyine yarakwanze, ngiye kukubwira uburyo uburyo 12, sorry, uburyo 12 ushobora gukora bikamubabaza, bigatuma yumva cyangwa se bigatuma yifuza kuba yasubirana nawe. Si ni gute mu by'ukuri wababaza umukunzi wawe wakwanze bigatuma yifuza gusubirana nawe? So ikintu cya mbere ugomba gukora, niba ubona yarakwanze kandi ugashaka ko nyine ukumva ugifite amarangamutima, ukumva nyine ushaka ko musubirana, ikintu cya mbere ugomba gukora icya mbere igakwiha umwanya mu by'ukuri, ureke kumeza nyine umutekerezaho cyane, ureke gukomeza wumva ko nyine adahari wanapfa. So rero iha umwanya, ubanze wirebe ubwawe, ufatamira mu by'ukuri ku giti cya wirebe, wongere witekerezeho ubwawe. So wongere wumve ko uri mushya, wongere wumve ko uri undi muntu, wongere wumve ko mu by'ukuri ukomeye kandi adahari. So rero niwiha umwanya, ni hahandi uzasanga undi wakwanze, bizamuca nka se wa muntu mu by'ukuri gutabashije kumara iki gihe cyose nka se abashije kubaho atamfite. So rero umuntu iyo yumva ko yakwanze cyangwa se yavuye mu buzima bwawe, ni hahandi atangira kwibaza se uyu muntu azabaho atamfite bikunde. So reka turebe, uriya muntu ni ndamwanze, reka icyo nzi cyo ngo agiye kunyiruka. So rero wowe iha umwanya, wongere wumve ko uri mwiza, wikunze mu by'ukuri, ibyo bintu bizagufasha kuba umukunzi wawe azagenda mu by'ukuri yitekereza wa muntu wakwanze, azitekereza yibaze kubera iki bimeze gutya na gutya. So rero bizatuma yumva ababaye kandi yumve ko yakongera kubona amahirwe kumva kuba yasubirana nawe. So ikindi kintu cya kabiri ushobora gukora, cyangwa se ikindi kintu cya kabiri ushobora, uburyo ubundi bwa kabiri ushobora kubabaza umukunzi wawe, bigatuma yumva yakifuza gusubirana nawe. So rero akenshi ni byiza ko burya niba wumva mu by'ukuri wenda yarakubabaje, so iha umwanya urire wenyine. So shaka ahantu mu by'ukuri uririre nyine ya marangamutima nyine akuvuyemo, cyangwa se kwa kuntu wumva ubabaye ka gahinda ufite. So fata umwanya wawe urire kugira ngo bikuvemo. So hanyuma mu by'ukuri nibikuvamo bizamutangaza. So ntuzaririre imbere y'umuntu wakwanze, cyangwa se ntuzatume mu by'ukuri abona amarira yawe. So ntuzatume mu by'ukuri abona ko kuba nyine yaragiye bikubabaje, kuba yaragiye avuye mu buzima bwawe, umwereka ko nyine mu by'ukuri utakiri wa wundi utabaho, nyine wowe wimwereka ko ufite agahinda cyangwa se ubabaye, ahubwo ni wumva ufite ikirenga cyangwa se wumva wababaye. Fata umwanya wawe urire amarira yose ashire. Mu by'ukuri bizatuma wa muntu agutekerezaho cyane, yibaze se nubaye buryo arakore, ni gute ari kubikora, ari kubicamo gute biriya bintu, so ni iki arimo arakoresha. So rero nubikora gutyo mu by'ukuri bizatuma yumva ashaka ko musubirana, kandi mu by'ukuri bitagikunze. So yicuze impamvu yagusize. So rero ubwo ni uburyo bwa kabiri ushobora gukoresha. Ikindi kintu cya gatatu ushobora gukora, cyangwa se ubundi buryo bwa gatatu ushobora kubabazamo umukunzi wawe mu by'ukuri, bigatuma yifuza kuba yasubira nawe, cyangwa se kumva yakongera kuba yaba mu buzima bwawe, kandi wenda bitagikunze. Ni byiza ko ushaka ikintu uhugiramo, shaka ibindi bintu ukora mu by'ukuri, aho kugira ngo ukomeze uherane ka gahinda cyangwa ya marangamutima ye, cyangwa se aracyakurimo mu by'ukuri ariko kumva biri kukurusha imbaraga. Wowe ikintu ugomba gukora, uburyo bwo guhangana nabyo,
so ushaka ikindi kintu ukora, iga gusohoka, iga gushaka izindi nshuti musohoke, iga gukora siporo, kuko burya iyo uhugiye mu bindi bintu byinshi ntabwo wongera gutekereza ibyahise, ibintu byakubayeho, ibyakubabaje. So ni byiza rero gushaka enjoy cyangwa se gukora cyane, gushaka ikindi kintu nyine, ibindi bintu ugiramo. So harimo gusoma ibitabo, harimo kureba filimi nziza ukunda, harimo gusohoka. So nyine ugashaka ibindi bintu by'ukuri uhugiramo ku buryo bibasha kwibagiza bya bintu wa muntu mu by'ukuri wakwanze, ku buryo kureba ati se uyu muntu ari kubikora gute, se uyu muntu gute abasha kuba hatamfite gute ari kubyikuramo tutari kumwe. So wenyine akomeza atekereza ko mu gihe cyose mutari kumwe cyangwa se niba yarakubuze aziko uzapfa, aziko utazaba. So rero mwereke ko burya ubuzima bukomeza, mwereke ko ushobora kuba utamufite, mwereke kuko mu by'ukuri hari ibintu byiza ushobora gukora niba yaba adahari. So rero iyo ukomeje kumwereka ibyo bintu mu by'ukuri bituma mu by'ukuri nawe mu by'ukuri bimubabaza, handi nyine aba yumva ko ashobora kuba yasubirana nawe. So ni byiza rero gushaka izindi memory nziza, gushaka ibindi bihe byiza ugira mu by'ukuri, cyangwa se ibindi bintu ugiramo ku buryo bishobora gutuma wibagirwa ibyakubaye cyangwa se ibyo waciyemo mu rukundo. Ikindi kintu cya kane ushobora mu by'ukuri, ubundi buryo bwa kane ushobora kubaza umukunzi bigatuma yumva ashaka kwifuza cyangwa se yumva ashaka ko musubirana. Mbere yuko tukigera ku nkwitse, gukanda subscribe, ukanda like ndetse ukoresha kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu igihe cyose twabyaprodinze. Ikindi kintu cya kane rero ushobora gukora mu by'ukuri umukunzi wawe akababara cyangwa se akifuza gusubirana nawe, ni byiza ko wiga kwigira. So ahangaha mu by'ukuri ntuzabe wa muntu mu by'ukuri wumva ko niba umukunzi watagihari ubuzima bwawe burangiye, wumve ko niba ari wa wundi wakwishyuriraga inzu wowe utabasha kubyikorera. So niba ari handi yarakwanze, wijya kwisebya kuri we, wijya wikisanga handi mu by'ukuri kongera kujya kumutakamira ati ndashaka amafaranga y'inzu, cyangwa se niba ari we wakujyanaga muri saro, shaka igisubizo, ishakamo ibisubizo nawe mu by'ukuri, nawe wihige mu by'ukuri ubikore, kandi umwereke kuko nawe nyine hari icyo wakora, hari icyo wageraho mutari kumwe. So rero ntabwo ari byiza ko mu by'ukuri ujya kumutegera amaboko. So niba wari umusore, ari umukobwa, ari ugutunze, so iki gihe mu by'ukuri hindu hari icyo wahindura nawe ukigira, ukiga ko kumenya kubaho utamufite, ukiga gushaka cya gihumbi yaguhaga nawe ukiga kugishaka. Ntukimusabe, wikigaragaza ko nka uciriritse, nkaho nawe utakigera mu by'ukuri, nawe burya urashakisha, kuko burya wongeye kujya gusubira imbere ukamupfukamira umwaka ubufasha, burya nyine nta kintu uba ukoze. So rero uba ugomba kumuha isomo nawe ukamwereka ko ibyo yakoze nawe burya mu by'ukuri ubuzima bwawe bumeze neza, kandi nawe hari icyo wageraho. So rero ni byiza ko wiga kwigira kugira ngo birusheho kumutera ishyari ryiza. So ahangaha uba uri kumubabaza mu by'ukuri ugasanga wa muntu bitumye yumva mu by'ukuri mwasubirana. So rero ikindi kintu cya gatanu, ni byiza ko burya wishimira ubuzima urimo uko bwaba bumeze kose, ukumva ko nyine uri mwiza, niyo waba nta byinshi ufite cyangwa se bya mirenge, niba ari waguhanga n'ibya mirenge ariko duke twafite igahe twishimamo, wishimire uko umeze, wumve ko uri mwiza, ntiwiyange kuba umuntu mu by'ukuri mwaravuye muri relationship. Ntabwo bivuze ko uri mubi, ntabwo bivuze ko uri umunyamakosa, ntabwo bivuze ko isi kurangire yo, ntabwo bivuze ko mu by'ukuri utari umuntu, uri mwiza, you will get another one. So rero uba ugomba kwiremamo icyizere, uba ugomba kumva ko hari ibintu byiza ushoboye, ugomba kumva ko mu by'ukuri hari ubundi buzima bwiza urimo, hari ubundi buzima bwiza ushobora kugira wa muntu mu by'ukuri atanahari. So ikindi kintu cya gatandatu, mbere yuko tukigeraho, reka nkwibutse gukanda subscribe iri munsi ya video, ndetse ukande n'iyo like, hanyuma unasharinge bishobora kutuneza, no muri comment mutubwire uko bimeze, nabyo birushaho kutunezeza. Hanyuma ikindi kintu cya gatandatu, burya niba umuntu mu by'ukuri yarakwanze kandi ukaba wumva ushaka kumubabaza ku buryo nyine byatuma akugarukira, so aka kanjye kukubwira, tuma afuha nyine, ntutume mu by'ukuri abona ko nyine wagiye muri relationship, ariko nyine shaka uburyo bwose mu by'ukuri
atuma afuha. So niba mu by'ukuri ubona ko niba ari umukobwa wakwanze kandi ukabona ukimufitiye amarangamutima ariko ugashaka mu by'ukuri ko yakugarukira vo, so rero igaka kantu ko gutuma nyina afuha. Nshaka uburyo bwose, aha ngaha ndaguha urugero. Niba mu by'ukuri uzi ko ari resitora mwakundaga gusohokeramo, ushobora kuyisohokeramo ukajyana wenda n'undi mukobwa mu by'ukuri w'inshuti yawe, cyangwa se ukaba wasohokana n'undi mukobwa ko mwasohokana ariko mugamije mutagamije gukundana, ahubwo mugamije gutuma wa muntu mu by'ukuri agira ishyari ryiza, wa muntu mu by'ukuri yifuza ko yakabaye ari we muri kumwe. So aho ngaho ako kantu ugakora mu by'ukuri uzamubabaje, ariko nabyo bitume mu by'ukuri yongera kugutekerezaho, bitume yongera mu by'ukuri kumva yakabaye ari we uri muri uwo mwanya. So ikindi kintu cya karindwi gishobora gutuma mu by'ukuri umukunzi wawe cyangwa se uburyo undi buryo ushobora kumubabazamo cyangwa se gutuma bigatuma akwifuza cyangwa se yakifuza gusubirana nawe, ni byiza ko wirinda imbuga nkoranyambaga. So niba mu by'ukuri umukunzi ashobora kuba yarakubabaje ariko ugasanga kwihangana birakunaniye, ujyanye amarangamutima yawe kuri social media cyangwa se uragiye kuri WhatsApp cyangwa se kuri status wanditseho ati nyine, ukabona ya marangamutima cyangwa se ka gahinda kakurimo ukavugiye kuri status cyangwa se no kuri Instagram n'izindi social media zitandukanye. So bituma rero akubona muri iyo shusho, bituma abona ko mu by'ukuri ufite agahinda cyangwa se wababaye byaguteye igikomere. So bimwereka rero cyane. So ahubwo byimenyere mu by'ukuri, ntutume agira ikintu kimwe amenya. Niba ntacyo ufite cyo gupostinga bireke. So rero ni byiza ko ntabwo ari byiza ko nyine upostinga agahinda kawe. So ahubwo wapostinga ibindi bintu byiza ukamwereka ko wishimye, aho kugira ngo werekane ko mu by'ukuri ufite wabaswe n'agahinda, ufite ikibazo, nyine kwerekana ko ufite ibibazo byinshi. No, ntabwo ari byiza. Ikindi kintu cya munani ushobora gukora, niba mu by'ukuri ushaka ko umukunzi wawe umubabaza kandi bigatuma yifuza ko mwasubirana, burya ni byiza ko ugira ibanga ry'ubuzima bwawe. Aha ngaha ni handi mu by'ukuri usanga iyo uvuze umweretse ko ibintu byose uri gukora bikagenda bimwere bigatuma amenya gahunda zawe, ntabwo biba ari byiza. Uba ugomba kumuhisha nyine ntamenye gahunda urimo, ntamenye ikijya mbere mu buzima bwawe. So kuko umwarimu wanjye mu rukundo yari asanzwe azi buri kimwe cyawe cyose, cyangwa se hari yari azi nyine buri saha icyo uri gukora. So rero ntabwo ari byiza ko niba ukunda no guposti ukunda kubyerekana cyane, uba ugomba kugira ibyo umuhisha ku buryo nyine agenda agira amatsiko, akaba yakwifuza ko mwaba muri kumwe, akaba yifuza ko mwakongera mugasubiramo ibyahe bya bihe byanyu mwari mwagiranye. So ikindi kintu cya cyenda ushobora burya ubundi buryo bwa cyenda ushobora kubabazamo umukunzi wawe cyangwa se ugatuma yifuza ko mwasubirana cyangwa se akifuza kuba mu by'ukuri yakugarukira. Ntabwo ari byiza burya guhita uhubukira mu rukundo. Aha ngaha mu by'ukuri niba waravuye mu rukundo uba ugomba kwiha umwanya, uba ugomba kwiha igihe gihagije. Ntabwo kumva ko wavuye mu rukundo bisobanuye ko ugomba guhubuka ukaba watangira indi relationship. So uba ugomba gufata umwanya ukabanza ugatekereza, ukabanza ukamenya mu by'ukuri ese iki gihe iyi relationship mvuyemo ni irihe somo yansigiye, iyi relationship mvuyemo mu by'ukuri ni iki nayikuyemo, ese iyo ngiye kujyamo yo imeze ite. So rero ukabanza ugatekereza ukareba, irinde guhubukira izindi relationship. So abantu bashobora kuzigendera babona ko wababaye, ugasanga mu by'ukuri nabo bafite wenda izindi ntego zitandukanye, ugasanga yururiye kuri ibyo bibazo ufite aranakubaje nawe araguhemukiye kurusha na wa wundi. So rero ugomba kwirinda icyo kintu. Ikindi kintu cya cumi, mbere yuko tujyaho kanda subscribe, kanda like ndetse ukoresha kugira ushaka kubona ibiganiro byacu. Ikindi kintu cya cumi, ni byiza niba umeze ko umaze nk'amezi abiri mutandukanye cyangwa se atatu, isuzume urebe uko bimeze. Isuzume urebe ko mu by'ukuri ko niba byamenye byose umaze kubikora, urebe ko hari amahirwe mu by'ukuri, cyangwa ubone niba akigufitiye urukundo, cyangwa se niba ubona akikwitaye ubanze urebe mu by'ukuri se yabifashe ate, yitwaye ate muri ibihe byose muri aya mezi abiri dutandukanye. So nubona ko ari ngombwa mushobora gusubirana, kandi nabwo ubonye ko kuba uri wenyine ari byo byiza kurusha uko mwasubirana, wahitamo kuguma wenyine.
hanyuma ikindi kintu cya nyuma nabyo gishobora kugufasha buriya cyangwa se ushobora gukora kikabaza umukunzi kandi kigatuma munasubirana byihuse. So irinde kwitabira ibirori mushobora guhurira gusa aho ngaho mu by'ukuri niba ubona ko uri mu relationship ukabona mu by'ukuri hari ikirori nubaka mushobora guhuriramo gusanga ni ubukwe bw'inshuti yawe cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye ariko ubizi neza ko ashobora kubyitabira kandi ukaba uzi ko byagusana ibibazo. Rero irinde ibyo birori beta wijya bitaza kuguteza ibibazo niba wumva utize ashobora kuza agasanga mu by'ukuri azanye n'undi mukobwa ugasanga arakoje cyangwa se uri umusore ugasanga wa mukobwa mukunda azanye n'undi musore ugasanga birakubangamiye bikwiciye mu nda bikwiciye ikirori cyawe. Beta wijyayo umutungure nawe ntujyeyo abone ko mu by'ukuri hari indi ntambwe wateye abone ko hari ubundi buzima ufite. So murakoze cyane ngushimiye umuntu wese ari by'i video by'ukuri niba namushya kandi subscribe kandi nawe kugira urushaho kubona ibiganiro byacu igihe cyose twabya prodinze hanyuma bayi uri mushya bikanje subscribe. Ndabashimiye mwese twabimenya iyi video ukaba wayirebye Imana iguhe umugisha ndabakunda.